Arakibatije koko. Ibi ni ijuru rihita bajura. Silikoni ni umuti. Yabigira cyo kuba yavuga ngo imodoka yawe yapfuye kuko njye ntituye tuvugana meri njye tuvuganye ubonye ko no kuri sitasiyo umaze kugenda ese nguhamagara nayo mubwire ayo tumuye kugira ngo ataza kugira gute ataza kubimenya yumvise ari ngiye umuguhamagara noneho mbwira umupompisite cyangwa ngo mbwire umupompisite umupompisite we muha nimero niyo nasize bakuvuga.